yitwa Inkindi Aisha. Uyu ni umukobwa ukomeje kwibasirwa n'abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu itangazamakuru ry'igihugu cy'u Rwanda. Akomeje kwibasirwa bitangaje bikomeye cyane na bamwe mu ba influencer Twitter ko bagize iki gihugu cy'u Rwanda, bagize imyidagaduro nyarwanda ndetse bagizwe n'izi social media, zimwe mu mba mutima zikoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se zikoresha social media zikomeye, izo twakwita Twitter known as X. Akaba ari urubuga rukoreshwa na bamwe mu ba influencer bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda benshi cyane. Hakazamo Instagram ndetse na Facebook ni nyinshi zitandukanye ndetse na TikTok. Rero byakomeje bigarukwaho cyane n'amagambo yavuze ubwo yari ari kuri mikoro za MI Empire, nibwo yabashije guhanura ijambo mu kanwa ke, abasha gutuka buri mugabo wese atitaye kuwariwe, abasha kubatuka. Rero ibi bintu byatumye yibasirwa cyane, yaje gutuka nyuma yuko amaje gutuka abagabo bose abita ibimonyo. Sorry gusubiramo iri jambo ariko twagombaga kurisubiramo kugira ngo mubashe gusobanukirwa. So rero Aisha Inkindi Aisha umenyerewe cyane mu myidagaduro nyarwanda na amenyerewe mu ma interview, cyane cyane abenshi bamumenye muri filimi zo gusetsa z'uwitwa Nyakso, z'umukomedian witwa Nyakso Comedy. Nyakso Comedy rero akaba ariwe wazamuye uyu muhanzi Inkindi Aisha, akaba yamenyekanye ku izina rya Aisha. Akunda gukina cyane ari ingare, ari sadunda niko twabyita, ariko akaba akomeje rero kwibasirwa n'itangazamakuru nyuma yo kubaka ibirwi byinshi bitandukanye. Ari kugenda akuraho itafari aho gushyira itafari nyuma yuko ari kugenda yikuraho abafana, cyane ko nagiye mbona bimwe mu bitutsi byagiye bimutukwa nyuma yuko amaje gufata abagabo babandi akabandagaza, akabashyira mu byatsi, agasasa, agakandagira. Ni nyuma yuko rero amaje gukora ibintu yibasiwe cyane n'itangazamakuru ritandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko icyo tubabwira nuko kugeza aka kanya Aisha yamaje kujya ku zindi mikoro za Isimbi TV, akabasha gusaba imbabazi, akabasha gupfukamira ndetse akasaba imbabazi buri mudamu wese ufite umugabo cyangwa se buri mukobwa wese ufite umukunzi we cyangwa se buri mugabo wese ugize igihugu cy'u Rwanda, akabasha kumusaba imbabazi abinyujije kuri uyu muyoboro wa YouTube Isimbi TV. Rero uyu Inkindi Aisha akaba yamaje gukora igikorwa cyo gusaba imbabazi. Muri komenti zimwe twagiye dusoma byagiye bigaragara ko benshi bamubabariye kuko yazisabye aciye bugufi. So icyo twibaza rero ni iki, ese ntago ari bya bindi umuntu aza agasaba imbabazi yishushanya ejo akongera agasubira? Reka tumubwire ngo niba yazisabye azikuye ku mutima, ni it is a good action, yakoze igikorwa cyiza, cyane ko usabye imbabazi arazihabwa. Kandi nk'abanyarwanda dutozwa kwihanga na kuko turi intare ziyobowe n'intare, tugatozwa ndetse no kwicisha bugufi. Gusa yaratatiriye igihango cy'umunyarwanda bitewe n'amateka tuba twaranyuzemo. So rero reka tumushimire cyane Inkindi Aisha wakomeje kugenda asaba imbabazi abigarukaho cyane ibitutsi yatutse abagabo batandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Reka rero ngusabe nawe aho uherereye, niba wakoze subscribe kuri Rema Empire ndakwinginze babarira uyu mukobwa bita Inkindi Aisha, kuko nanjye namubabariye. Rero nanjye ndamusabira imbabazi kuri benshi bakomeje kugenda bamugarukaho cyane. So rero reka dusoreze n'inkuru yacu ahangaha. Njye mubana mu nkuru za buri munsi nitwa Arema, ndabashimira cyane.